None se wambira gute umugore kuntu yaza mu nzu akagutonganya ukara hari nige mutanararana bo baratwigaranzwe ntago tukivuga ni bamwe mu bagabo bo mu karere ka Musanze bavuga ko bahohoterwa n'abagore babo bitwaje ko bahawe ijambo ubundi ngo bigaterwa nuko bamwe mu bagore bumvise nabi hamwe ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore maze bigatuma bahuza ku nkeke abagabo babo iyi myifatire rero ya bamwe mu bagore ngo ikabishobora gutiza umurinda makimbirane ndetse na zagatanya mu miryango none se wambira gute umugore kuntu yaza mu nzu akagutonganya ukara hari nige mutanararana yarara yagututse ukaryamana nawe ntago byashoboka gomba kutuvugira rwose mukatuvugira ko abagore batumereye nabi ntago ari beza hari beza ubu buringanire babahaye bo baratwigaranzwe ntago tukivuga urumva ko tutakivuga umugore yahawe ijambo ukomanga agakingura shaka yabadashaka rorera nge naratashe ntashi wanje umugore ambwati uyu munsi ntago ujyama hano imbere tijyama inyuma ni uburinganire urukumbo ndangera ambwati nge kubera kurangyamisha inyuma twararenganye cyane turenza habo bari bari tuhakubye inshuro eshanu bamwe mu bagore twaganiriye nabo harabahamya ko kuba umugore yarahawe ijambo hari bamwe muri bagenzi babo babyumvise nabi maze bituma basuzugura abagabo babo bikaba intandaro yo gushwana ndetse bamwe bikabatandukanya uburinganire twabwumvishije nabi ahubwo byakagombye kuba ubwuzuzanye ntabwo byari ngombwa ngo uje uriterura kuri wa mugabo n'ubutumvikane bw'umugore n'umugabo bigapfira kuko mwashyizeho ngo abantu ntibagire uburinganire bari kugera nyuma bakagira intuza amasuzugurane Kamanzi Axel ni umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage aravuga ko hamwe n'abafatanyabikorwa ubuyobozi bugerageza gufasha abaturage bubigisha kuzamura imyumvire ku bijyanye n'ihame ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye mu miryango kuko ngo kuba abagore barahawe ijambo bitavuze kwigaranzura ku bagabo tubafasha mu kuzamura imyumvire no gukomeza nyine kumva uko ibintu bimeze ku murongo uruhare rero rw'ubuyobozi nta rundi ni ugukomeza kuganira n'abaturage aho biduhurira hose binyuze muri gahunda zisanzwe zihari n'ibiganiro tugenda tunyuzaho hirya no hino tukabibutsa ko umuryango ari ishingiro rya byose kandi ko umuryango iyo ugize ikibazo n'ibindi byose bigira ikibazo tukabigira nyambere ubwo buryo muri kwigwaho ariko no kubufatanye n'amadini n'amatorero kuko mubiza abanyarwanda hafi ya twese tubarizwa mu madini n'amatorero muri za nyigisho baha abasore n'inkumi bifuza kurushinga bakagerageza kuzisanisha n'igihe tugezemo aho kugira ngo wenda bibande cyane cyane kuri bibiliya cyangwa n'izindi nyigisho bakabisanisha n'igihe tugezemo bakabasobanurira ukuntu ibintu bimeze bakamenya ibibategereje kugira ngo dukomeze dusigasire uyu muryango kuko umuryango ni ishingiro ry'igihugu umuryango wihungabanye n'igihugu gishobora guhungabana nubwo bimeze bityo ariko uyu muyobozi aravuga ko hakiri urugamba rwo gukomeza ubukangurambaga mu miryango ndetse no mu rubyiruko rwitegura kubaka ingo kugira ngo ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagabo n'abagore ryumvikane neza kandi rikomeze gushinga imizi mu miryango kuko ngo bitabaye ibyo iterambere n'ubusugire bw'ingo zimwe na zimwe bitagerwaho Gasto Nirembere BTN TV agenze mu gitondo kare umugabo ajya ku kazi mu masaha 11 nibwo yari ari kwitegura asohotse agiye ku kazi asanga ahantu hararangaye urugi rwagiye n'abaturage barimo gutabaza barira yo kwarika abatuye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge bavuga ko bangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano muke ngo baterwa n'ibisambo biza bikabameneraho imiryango bikabacucura ndetse n'inzugi zaho bibye ngo bagasiga bazitwaye umwe muri aba baturage arimo kuturondorera umubare w'amaze gutwarwa inzugi ndetse bakanabasiga amaramasa aba baturage uwa mbere yitwa Habineza ubwo ni mu mudugudu wa Muganza wa kabiri yitwa Esperance yatwariwe inzugi ebyiri cyarimwe rwa Kayigi bamutwaye urugi Samvura Nepo bamutwaye urugi Mbarushimana uyu ni umuyobozi w'umudugudu nawe ngo bamutwaye urugi niyo makuru nahawe uwo bita Kabira nawe bamutwaye urugi aba ntago bari bahari nko mu masaha 8 baza bica inongofuri baba binjiye mu nzu ibintu byose byari birimo barabitwara nta kintu na kimwe babasigiye noneho uno muturanye waha wo kuri uwo umuryango wo hirya yumva ibintu nyine birimo kujagarara kubera ko bari bazi yuko badahari noneho abyutse asanga bamukingiranye n'uriya muryango wo hirya bahakinze bashyizeho imigozi naha bahafunze tubura ukuntu mbese dutabara
umu mama hara hirya sinzi ukuntu yafashe icyuma acengeza mu rogi aba aciye umugozi inyuma ubwo nyine baba barirutse hapata utuntu dukeya ibindi byose barabitwara ariko ikintu kibitizi murindi bishobora kuba n'abantu batuyemo hafi ahangaha mwaya makaritsiye n'undi baba batuye mwizi karitsiye n'abantu bahangaha kubera ko nk'ahangaha bahiba abo bantu bari bagiye mu minsi mikuru ariko baragiye barara umunsi umwe umuntu watanze amakuru ko abantu batari bugaruka iryo joro ninde nukuvuga ngo umunsi umwe niwe baraye gusa wonyine bukiye bwaho batagarutse bahise baza bica ngo fori batwara ibyo bintu byose byari birimo ubwo rero bivuze ko abajura bahari bashobora kuba n'abajura tuba tubana hano mwizikaritsiye n'abantu bahangaha nyine baba bahari kandi bagakinwa ikibaba n'abantu nyine n'abana babo cyangwa se n'ababyeyi babo sinzi n'imiryango n'abantu bahangaha ko n'ubundi numva n'abantu bose bavuga ko n'ubundi abantu mu bajura bageje kuri polisi ntibamareho kabiri sinzi rero nimba ari indwara iri mu gihugu nimba ari iki sinzi umva hakorwa iki kuri ibi icyakorwa nuko yenda bajya baduha uburenganzira umuntu yafata umujura akamwihanira ngo wamuhanisha iki njyewe yenda kubera ko yenda mfite uburyo bwinshi nahanishamo umuntu ariko yenda nko mubiboneye wahita umu wahita nyine umuko mbega oya neza bivuga neza bivuge neza oya wamuhitana agenze mu gitondo kare umugabo ajya ku kazi mu masaha 11 nibwo yari ari kwitegura asohotse agiye ku kazi asanga ahantu hararangaye urugi rwagiye usibye urugi rwajyanywe nta kindi cyari kiri mu nzu ngo nabyo babitware oya inzu nta mupanga yari ifite yari maze iminsi nta muntu uyirimo nuko rero asanga urugi barutwaye usibye kuri ari urundi yashyizemo nyine ubona iki kibazo cyakemuka gute iki kibazo rero nge simbizi pe kuko nanone nge nibaza abantu bariba kiretse niba ari umuntu waha hafi wenda inzugi agahita zishyira nko mu nzu ye ariko se niba ari nka kurarujyana abanyerondo baba bari batunga agatoki umwe mu bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu gukorera muri uyu murenge wa Kimisagara ngo akakingira ikibaba bino bisambo ngo dore ko bana bafatanye ibihanga bakagira n'umuturage ngo bavuga ko ariwe ndiri y'ibyo bisambo ngo ariko agakingirwa ikibaba n'uyu mukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha ribu inkeya ushobora kubara ni inzugi 18 ni urwange rwa 19 rutagiye ariko rwafatiwe ibyaruvuyemo byafatiwe Kimisagara ahatuye hajyanwa ibyibano n'ubundi byavuye mu mazu uwo ngo ugura ibyo byibano muzi yitwa nde uwo ngo ugura ibyo byibano bamwita uwo ngo ugura ibyo byibano bamwita Kimana ni umuntu uzwi cyane imyenda barayimushyira akaba afite inzu akoreramo abarangura caguwa za mbere abaranguri za kabiri abaranguri za gatatu abaza kuzitwara bafite ibikapu bahita babijyana niyo makuru twahawe ubwo tumaze kumujyana ku murenge wa Kimisagara twari kumwe n'abashinzwe umutekano batubwiza ukuri baratubwira bati ikintu kirekire hano kuri ribu hano bazabakorera nuko bumvikanisha bishoboka bakabishyura ibyanyu nicyo kire nta kindi bazabakorera ibyo nabyo byarakozwe ariko ntihagira ikivamo kiri nkibaza se n'urwego rwa ribu ese nabwo rufite uburenganzira bwo guhuza igisambo n'uwo kibye ibyo byose byaradutangaje bajya batubwira ko nta bimenyetso ariko ibimenyetso birenze kuzana umuntu ufite ibyawe yakuye mu nzu ni ibihe bimenyetso bindi bashaka ibi bimenyetso birenze kuzana abamushinja ko babonye uwo muntu abigura ni ibihe bimenyetso waba ashaka uwo mukozi wa ribu yitwa Francois abigenza ate ni ukuvuga ngo twamaze kugerayo abo bose barabazwa umunsi wa mbere umunsi wa kabiri aribwo atwizeza ati aba bantu itegeko rizubahirizwa nzabashyikiriza ubutabera ariko umunsi wa nyuma wo kumurekura ngewe nageze Kimisagara nsanga yamurekuye nsanga ari hanze tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara havuguzi gasharire nawe ntahakana amakuru atangwa n'aba baturage gusa kuba bano basambo bari bafashwe barahise barekurwa nawe ngo ntabyo yamenye ngo kubera yuko ibyo baba babihariye urwego rw'ubugenzacyaha rubifite mu nshingano yawe mu gihe cyashize turabikurikirana hari abantu bafashwe nibyo hari abagejejwe kuri ribu ariko iyo bageze muri ribu bari mu maboko y'ubutabera ubu bashobora kuba nta bimenyetso babonye bifatika ariko hari abari baketswe bari bafashwe
gusa muri iminsi twashyizeho umutekano hari umutekano twongera abanyerondo muri kari gace ka muganza ku buryo ikibazo gisa naho kimeze cyahagaze muri iminsi ntabwo bikunze kugaragara ariko mu gihe cyashize hari bari batangiye hari aho byari byabaye koko cyane mu kigo mu gice cyacu cya kimisagara no mu gice cya muganza ya Kigali ariko twakoze inama z'umutekano dukorana inama n'abayobozi b'imidugudu dushyiraho n'irondo ry'abaturage ryunganira irondo ryacu bisanzwe naho rero abageze mu maboko yari ubwo byo urumva ni procedure y'ubutabera yo sinamenye uko impamvu babafunguye ariko hari abari baketwe bafashwe barabageza kandi twabakurikiranye bari bafashwe ku ruhande rw'abaturage basaba ko ikibazo cy'umutekano cyakagombye gukazwa ngo dore ko abajura babiba basa naho baba babegereye ikindi bakavuga ko mu gihe abafashwe baketwe ibi byaha bakagombye gushyikirizwa ubutabera nka kimwe mu nzira yo guca ibisambo bibugarije muri aka gace ndetse no muri Kigali muri rusange. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.